uretse gukora label ifasha abahanzi ni business nk'izindi ndetse ntekereza ko ni nimwe muri business nziza kuko nagerageje business zirenga eshatu enye uko narikoreye ibindi bintu nkorera leta ho gakeya birangira ntangiye label yo gufasha abahanzi ni imwe muri secteurs zikiri zigitegereje abantu benshi bo kuza gushoramo kuko iracyari virgin ifite imyanya myinshi yo gukoramo araburamo ubushobozi kandi ariho hakabaye haboneka amafaranga uko nk'ubu uyu munsi yufasha umuhanzi mugakora indirimbo nziza imwe mugakora indirimbo ebyiri mukaba muzi gukora ama project mugera kure hashoboka kandi ni business ukora unishimye abantu bose bakunda umuziki nonore bagukora cyakintu ukunda unishimye gusa nanone igasaba nyine ku wa muntu ukunda umuziki uko umuntu udakunda umuziki umuntu udashobora kwihangana gukora investment byibura y'amezi atandatu ntiyakora business y'umuziki ariko ubasha kwihangana ukunda na music mu mezi atandatu ingano y'amafaranga yose waba washoye ubutangiye kuyabona uyu munsi dufite platform zirenga 10 zicuruza music dukoresha uyu munsi dufite YouTube bahazi dufite amaradiyo adufasha gupromotinga amateleviziyo noneho uyu munsi dutangiye no kugira igihugu cyumva abahanzi ku buryo ujyana project bakayanariza nk'uko banariza izindi bakayiha fan kugira ngo mukore so rero ni business maze kuryoha ukora ukunze wishimye ikanagwa amafaranga twatangiye dufite abahanzi bageze muri n'ubundi bari babiri yari witwa Joseph Pacific n'uwitwa Isla Joseph Pacific biza kuba ngombwa urumva abantu business zose zigitangira zamo challenge so iyo mukayafata umwanya wo kureba ese challenge tuzivemo gute dukore gute ntiyaza kudukundira kugira ngo tuvane mu kibazo twari duhuye nacyo adusaba ko we yaba agiye kugira ngo atangire ubundi buzima na kariyeri ye wenyine turabimwemerera kugira ngo dukemure icyo kibazo urumva gutangira music mu Rwanda nk'amakampani ntabwo ari menshi ahari ku buryo wahita ubigiraho n'ahari ntashyira ibintu byabo ku mugaragaro ku buryo ushobora kuvuga ngo ntangiye gutya na gutya ni ukwidokumenta bike so uwitwa Izira we n'ubundi sometime araza mu rugo tugakora tukareba icyo byatanga Dani Vumbi yari ari muri Kikas tuza kudahuza ibintu bijyanye na finance uburyo bujyanye n'amafaranga uburyo bigenda bite ku bijyanye n'amafaranga yinjiye yaturutse ku mpande zombi accountability ntiyahita ihura so dusaba ibisobanuro hagati kugira ngo duhuze ubwo buryo bwo gukora bujyanye ibindi byari sawa urumva uyu munsi music uko natangiye mbikubwira ni business umuntu ashobora kugira ngo agire icyo abona kandi n'umuhanzi yigomwa byinshi kugira ngo agire icyo abona umwanya n'ibintu byose kugira aze muri studio so rero hagati ya Kikas na Dani Vumbi ibintu bijyanye n'amafaranga nibyo tukiri kureba uburyo byagenda management yayo niyo itarahise ihura mu gihe kingana n'umwaka yaragiye kuhamara kuko twatangiranye muri covid ibyo bibazo biza covid irimo igana ha muri kubona igana mirongo icyenda ku ijana kuko kontraye ntirarangira nta n'urupapuro rumusezerera turamuha nawe ntaro dusezerera araduha aracyari mu kureba niba hari icyo twakumvikana ko dukora music tuyikunze tuba dushaka ko icyo dukoze gitera imbere kurusha kubona abantu bashwana ariko nanone iyo mukora business mukabona mudahuza uburyo bwo kunguka mwese biba ngombwa ko buri muntu wese noneho akora ku giti cye icy'ingenzi ni uko muba mwarabanye amahoro It's a big challenge ni challenge nini ndetse cyane kuko umuhura hari style ya develop cyo bwe hari uburyo bw'imibereho abayeho
hari uko abantu bari basanzwe bamufata hari icyerekezo yari yarahaye ibintu bye hari n'icyanyu mushaka guhereza ibintu mugiye gukorana so hari nibyo byose niho bibera hari uburyo icunga mutungo rye yari koraga we wenyine niba akoreye miliyoni kaza kuri we wenyine niba ofet hazamo challenge nini cyane kugira ngo uhindure imyumvire y'umuntu mukuru mujye ku murongo umwe biragora gusa ari byenyine gira amahirwe flexibility ari jyo gira amahirwe umuhanzi agashyiramo flexibility kugira ngo mukore cyane ko bose bamaze kubibona iyo ukoranye na team gutera imbere biroro iyo ukoze wenyine nawe ushobora gutera imbere ariko ntibyakihuta nkuko waba ufite team niyo mpamvu haza muri team mukamwereka imigabo n'imigambi yanyu tuzakora iki dukora iki mukabihuza akagerageza guhindura bya bindi yarabayeho akiri wenyine so iyo bihindutse neza bari amahire nk'ubu mico tumaranye imyaka igiye kugera muri ibiri ishyira itatu kandi hari n'icyizere cyo kumarana n'indi myinshi kuko twagiye zigihe dukorera amafaranga turi kumwe twinjira mu bibazo bya covid turi kumwe n'ubu turacyari kumwe so icyo gihe mwarahuje business ntekereza ko ari byo ofete twaricaye turareba tureba kuri Music Today ubona abahanzi bashya bazamuka buri munsi n'abasore uretse no muri creative industry ukareba ugasanga nta bakobwa bahari so tureba imbogamizi zose hari biba bivugwa kutabona ababyeyi kutumva agaciro k'umukobwa ugiye mu muziki ko nawe ari business yakora kandi kanihuta babashinja ko baba bagiye kuba indaya ikindi abamo ruswa y'igitsina yageze sinzi igihe byabereye ariko biravugwa cyane ku buryo itera n'imbogamizi ababyeyi ku bagiye kubikirara kera babitaga bajyaga mu muziki babasagihobe ariko ubu ngubu ni amahoro ni business nk'iyindi rero tumaze kubona ibyo bintu byose twakoze competition yo kuzamura umwana w'umukobwa yitwa The Next Diva Indimbuto tunarebeye kuki hazamuka umukobwa ngo ni Miss runaka umwaka umwe akurira esikariye zose zatuma aba umukobwa wifashije kuki umukobwa ufite impano yo kuririmba we tutamuha ayo mahirwe dukora Next Diva Indimbuto duhamagara abantu bose twagize abakobwa 410 tugenda duselectinga bagera mu 10 duhamagara team bakuramo bwiza twiyemeza kumufasha ubu kandi biratanga umusaruro mu mezi abiri tumaranye tumaze gukora indirimbo ebyiri urebye ku musaruro mbumbe ku cyo bita YouTube ubu tugiye kugira 700,000 bya views ku ndirimbo ebyiri ni umubare munini ku ndirimbo ebyiri none urebeye hamwe hose kuri platform zose agiye kugeza kuri 2,000,000 za views zikurikirana ibintu bye rero dushimira abanyarwanda badutije amaso n'amatwi yo gushyigikira abahanzi b'abakobwa cyane cyane bwiza iyo dufite umuhanzi icya mbere abasabwa kwatendinga gahunda zose za label icyo dusaba umuhanzi no kugira presence igihe kinini muri studio agahanga nk'uko izina rye riri ni umuhanzi agahanga indirimbo iyo twakumva indirimbo nziza yajya kuri market twe tugashyiramo amafaranga sasa tugakora production nziza tugakora video nziza tukarwana na promotion yayo igere ku bantu yayigeneye ubundi tukareba ikimana iri buze kugena muri ako kazi dukoranye n'umuhanzi cyo dusaba umuhanzi no kujya muri studio no kugira discipline y'abahanzi kuko umuhanzi ntabwo agira discipline nk'iyo nk'iyabandi bantu agira discipline ya secteur arimo twabusaba discipline kubaho nk'umuhanzi kandi w'umunyarwanda ubundi ibindi imana ikaduhana umugisha ni ibintu byiza ku ruhande rumwe kuko iyo tubonye uwo muhanzi uje abafite urwego agezeho turareba stage performance imeze ite
babantu bya bitangazamakuru bimukurikiranye umuhanzi aje mu Rwanda ibitangazamakuru byabo birivuga uyu muntu uri mu Rwanda so tugira amahirwe yo kubrandingiraho indirect natwe imiziki yacu kuko nibaze kuri stage ntaza wenyine arahasanga umuhanzi w'umunyarwanda babantu biwabo bakagira tukagira amahirwe yo kumenya imiziki yacu kuko ntituragira imbaraga zifatika zo gukora marketing cyane nk'ubu havugwaga aba Nigeria ntituragira imbaraga zo gupenetratinga kuri market yiwabo ariko niba haje Adekule ari kumwe na Kenison agira hano yarapostinze abamukurikirana barabonye Kenison bajya gusacinga bakamubona ni ku ruhande rumwe rw'amahirwe Bonard ni ku rwego rw'igihugu brand y'igihugu irazamuka njyewe ntabwo mbibonamo ikintu kibi ntabwo mbibonamo mbona ari ibintu byiza gusa tutafataho igihe kinini hakabaye haza rimwe tukiga noneho tukareba wa muntu uje ubwo ndabivuga ku ruhande rw'ababazana ba event organizer niba koko baza kugira ngo bafashe umuziki baza nabo bahanzi banadufashe ku accessinga gukorana ikintu gishobora gutuma ni wabo natwe umunsi umwe bazagerayo ntibaze gufata ku mafaranga ya bene wacu abanyarwanda twe tutazafata ku yiwabo kandi birashoboka niba bazanye umuntu tugerageze duhurize hamwe kugira ngo tuzana accessinge ku byiwabo tumuhe ku yiwacu aduconnectinge ku byiwabo nuko nabyumvaga tugahuza Visit Rwanda kazamo bakatuma karumenya tukazajya natwe kureba Nigeria tukabigiraho ntibaze gusa ngo bafate ibyo dufite bigendera ahubwo bakaza natwe tukagira icyo tubakuraho kandi umuhanzi we ntiyabyishoboza kuko baba bari abantu bamaze guse uyu muziki ku rwego rw'isi umaze kugera kuri indi level hatabayeho ubufatanye nabo bazana abahanzi ba event organizer ku buryo baconnecting abahanzi nabo bazanye nta kintu byazigera bimarira umuziki nyarwanda bo bakora amafaranga abahanzi bakagenda amara masa Bruce Melody aho ari hose ntabwo kuva icyo gihe ndamubona ngo umubwire ko yakoze cyane yanaduhaye isomo yatweretse ko byose bishoboka ntekereza ko no mu bantu bose bazanye nta urakora event nziza nk'iya Bruce Melody nta nurabona abantu nka Bruce Melody yakoze haraye haje umwe muri abo banyamahanga ntabwo yigeze abona abantu nk'abo Bruce Melody yabonye byadusigiye isomo rero ryo kuvuga ngo birashoboka twashizemo ubushake kuko wanabiteguye kuko concert ya Bruce Melody yarayiteguye ngira nk'imyaka ibiri buri munsi akora hit after hit ategura abantu kugira ngo akore ikintu kiza nka kiriya so yagikoze nkanje by'umwihariko icyo nigiyeho ni ugushyira imbaraga mu kazi dukora kuko abanyarwanda barabikunze iyo twabahaye ibintu bisobanutse nawe urakoze rwose